Ok, murakaza neza rero kuri YouTube channel ya Nyaro Official, nk'uko mubizi na muhungu wanyu Iradukunda Jiva. Uwo muhungu muri kureba ahangaha imbere yanyu, ntabwo ndi bumutindeho mubabwira ibintu byinshi, muramuzi cyane, mwita Derek. Uyu muhungu Derek rero, mu minsi ishize, ni video nyine ya kera, gusa nyine ngiye nyibonye ejo bundi, birambabaza cyane. Nawe kandi ndakeka ushobora kuba utarayibona, gusa ushobora kuba waranabibonye gusa ntubyiteho. Gusa bino bintu birababaje cyane. Aba content creator, nimvuga aba content creator, ni abantu nyine bashyiraho video kuri YouTube. Buri muntu wese uploadinga video kuri YouTube no kuri TikTok, ku zindi mbuga nkoranyambaga nyine, agakundwa. Aba bantu rero tuba dufite abakunzi benshi cyane pe. Gusa umuntu afite abakunzi bagera mu 10,000, 5,000, 2000, ibihumbi nyine, mu bihumbi twagize amake. Gusa aba bantu bose uko badufollowinga gutya cyangwa badukurikirana gutya, ntabwo ariko twese baba badukunze pe. Ndabaha urugero njye nabibonye kuri iyi video y'uyu muhungu bita Derek Again ngiye kubazanira aha ngaha. Uyu muhungu Derek Again yari arwaye, we simbizi, gusa abantu nyine, gusa icyo bigaragara aha ngaha, uko bigaragara aha ngaha, yari arwaye pe, yari ari no muri serumu nyine. Ni ibintu utajya kuvuga ngo ni amaprank cyangwa ni ibintu bimeze ute nyine. Yari arwaye, ari no muri serumu, ari ibintu bigaragara. Ngiye ndavuga ati: "Oh, sha nyine emotion ziramfata cyane." Usibye ko akunda gukora ibintu nyine biteye emotion cyane nyine, akumva birakuriye cyane. Njya kureba iyo video, ndareba ati: "Se iyi video byibuze akakurikirwa n'abantu benshi cyane, aba ari uwamubwiye ngo sorry, ihangane nyine?" Abantu nk'aba ngo ntibabura. Gusa ndavuga ati: "Reka njye muri comment nanjye nere comment mwihanganishe nyine." Gusa ngiye muri comment, comment ya mbere ifite like zigera mu 100,000, ifite like zigera muri 200, nsanga comment iravuga ngo: "Iyaba wari upfuye." Ngaha nayibaza umuntu muzima. Gusa nyine Derek yamusubije neza cyane. Reka mbasomere ukuntu yamusubije. Yaramusubije ati, mubwiye ngo: "Humura, buri muntu afite igihe cye, uzabisengere Imana iguhe ibiguhe mfe imbere yanjye." Urumva uyu muntu ari ibintu buriya dukora nk'abafana. Niba dufite umuntu dukunda tumushyigikira, tujye tumushyigikira nyine. Ibi bintu tutadukora ntabwo ari byiza cyane we. Usibye ko mu kanya ngiye kuba n'indi nkuru y'umuntu uri kugenda uvuga ati ngo yanga umugabo wa Vestine, nabyo ndaje mbibaye. Gusa nyine abafana twige uko dufata abo dukunda nyine, abaduha vibe. Ndabakunda cyane, wa mugu wanjye dukunda Jiva. Ciao ciao.